Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo Inkingi ndabasuje, muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radiyo Inkingi Buruseli mu Bubiligi. Turi ku itariki ya 2 y'ukwezi kwa 12. Muri studio natumiye Dr Fidèle Sibomana. Dr wiriwe? Uraho neza Gaspard? Dr nagutumiye kugira ngo ducumbukure ikiganiro nakuze ubushize ku ibonekerwa rya Kibeho. None wari watanze ubuhamya hariya muri iriya misa nari navuze yizihije imyaka 40 ibonekerwa rya Kibeho ribaye. Ndagira ngo usobanurire abatwumva uko byagenze, kubera iki bashyizemo abaganga nkawe, hanyuma utubwire ko mwakoze n'ibyo mwagezeho. Reka wenda mbere yo gutangira wibwira abatwumva, kuko ntabwo ari kenshi tukumva Dr Nguhaye ijambo. Yego, izina ryanjye Sibomana Fidèle, ndi umuganga spécialiste wa anesthésie réanimation. Nakoraga i Butare muri hôpital universitaire, ndi professeur d'anesthésie et de physiologie na réanimation. Nkaba ndari nka chef de service muri service ya anesthésie réanimation irimo za soins intensifs na salle d'opération n'ibindi byose. Ubwo rero maze kurangiza amashuri aho nigaga mu Bufaransa, niga ibintu bya anesthésie turuze, nageze mu Rwanda muri 80. Ubu muri 81 niho ibonekerwa ryatangiye. Kugira ngo rero mubwire, reka mbanze nguhe udusobanuro duke mu byo numvise mwavuganye ejo na Kariziti. Hari mwavuga nk'ibintu by'uriya muhungu wakoze uriya munsi mukuru, wari organisateur. Ubundi buri mwaka kuri iriya tariki turabonana abantu bose tukaba misa, ari i Buruseli, ari i Paris, ari hirya. N'icyo gihe rero ejo bundi nabwo i Paris byarabaye, ndetse hari n'abantu batwavuganye bo muri California. Aho hose byarabaye bibuka uwo munsi. Uwo munsi wari special kuko ni umunsi wari ukomeye, kuko imyaka 40 yari ishize habaye bwa mbere ibona isabukuru n'abantu bose. Umunsi wa Bikira Mariya w'Ikibeho turahura mu isi yose no mu Rwanda ikibeho. Ntabwo rero ari umunsi icyakora ejo bundi byari special, ko ari imyaka 40 ishize. Burya rero niyo urebye mu myaka 40 muri Bibiliya n'imyaka ikomeye, wari ukomeye cyane. Ziko ari umubare wa Isiraheli bamaze muri desert bava muri Egiputa. Mewe n'igihe cy'umwuzure imvura yaguye kugira ngo yazongera avemo, nabwo byamaze nabyo iminsi 40. Yezu nawe kugira ngo atangire kwigisha yagiye muri desert iminsi 40. Hagati y'igihe yazukiye n'igihe yasubiriye mu ijuru nanone hari iyo minsi. Urumva rero no umunsi ukomeye cyane, ufite signification cyane biblique. Umubare 40 ndumva ufite ibintu byinshi urebye muri Bible ugasoma hose, hari n'ibindi ngo ndavuze byinshi cyane. Twebwe rero kuri uwo munsi wari special kubera isabukuru y'iyo myaka ishize. Ariko rero buri mwaka ubundi uwo munsi turawukora ahantu hose mu Rwanda, kuko rya Kibeho bimaze gukwira mu isi hose. Kandi kugira ngo bijye mu isi hose, isi yo Bikira Mariya duhaye, kuko yavuze ko ubutumwa atari ubwo mu Rwanda gusa no muri Afurika gusa, ari ubw'isi yose. Ku isi yose igomba guhinduka. Ntabwo ari twe twagize ibyago twenyine, n'abantu barabifite. Natwe kandi ubundi byashize turacyabifite. Yari sije ya conference navugaga uko tugomba gukora bien ya 40 tumaze. Mbese izo message Bikira Mariya yaduhaye twazimajije iki? Hari icyo twakoze twumva twungutse, cyane cyane nyine kuko n'umunyarwanda, uko navugaga narebaga nk'abanyarwanda. Twebwe rero twari duhari dusoma uko mureze ritiye y'ibyo Bikira Mariya yasize abasigaranye umurage w'ibyo Bikira Mariya. N'umurage Bikira Mariya yaduhaye. Buriya rero twavuga nk'uriya muhungu Jean Marie, bamwe mu bantu mu Rwanda hari benshi, n'ahandi hose hari abantu bafite za association, ce sont des groupes de prière. Iyo rero yitwa Materi Dolorosa. Ashatse ubuzima gatozi como ASBL. Noneho akora initiative. Narabimubajije ambwira ngo ko byitwa Mariya w'umubabaro. Rero nyine Materi Dolorosa
ASB de Materi de Rosa Maria w'umubabaro irimo abantu benshi harimo abanyarwanda harimo abazungu harimo abantu bose kuko na hano Materi de Rosa ugiye no muri Espagne wayisanga abayobozi bayo initiative kuko bwo twe dufite ikintu special dufite Bikira Maria wabonekeye iwacu kandi akaza ari Bikira Maria w'umubabaro initiative yakoze gewe numva ari byiza nabandi bose aho bari hose bari gukora ibintu nkabiri nanjye aho ndi muri village mfite abantu tubana bari traité b'abafaransa kuko nta wundi muntu cyaho mwirabura muri village tukagenda tugasengera hamwe inifuwa personnel kiriza yacu ya village yari yafunze ubu turayifungura none urumva ni ibintu initiative tugomba gukora izo message sinazivuga kuko izo message tugomba kuzikurikira ariko cyane cyane twebwe turi Nyarurembo abanyarwanda tubanza kubikora ubwo rero hari abantumira ahantu henshi ntabwo ari mu Bubiligi gusa naje ku butumire nyine bw'iyo Materi de Rosa ariko baturutse ni Paris bari bantumiye aho habaye misi ikomeye cyane hari n'ubwo bantumira ahandi tukavugira kuri Zoom naho nabimenyeye ibyo haba muri Etats-Unis haba muri Italy nagiyeho naho kenshi ku butumire n'ubu Covid yateye urugendo nagomba kujya gukora muri Brazil aho bari badutumiye urumva rero ko ari ibintu bikomeye cyane Bikira Maria w'ikibeho afite message y'isi yose kandi urebye neza izo message byinshi bingi ubu ngubu ibyo bihe tubirimo yagira tubwira turabibona isesengura byo none se docteur uvuze ko warangije amashuri mu Bufaransa 81 ibonekerwa ritangira muri 1992 narangije muri 80 ndataha ibonekerwa yatangiye muri 1981 ntabwo Musenyeri yahereye ko ashyiraho za association kuko nyine ibintu bitangiye gutyo bitangira abantu bakajya ku mu ishuri bakabisha kubera discipline n'ibindi kandi kibe urabona ahantu isole genda roho ariko biramenyekana kuko message yaraje abantu batangira kugenda tugiye byaberaga muri Victoire niho yatangiye numva na ahantu hafunganye uravuga nde ikibe aho watangiye muri Victoire niho amahoro yatangiye isa sita bagiye ku meza yari uzikero muri secondaire wacu ko bigenda abaga chef d'etat bakajya bakurana we rero ubu chef d'etat isengesho akagaburira n'abandi ubundi rero niwe wabikoraga wari umunsi noneho bimugezeho igihe atangiye nibwo babonye hagaza bayifije ibyo ariko nibyo bambwiye sinari mari kuko uwo ninde uwo ni Valentina ninde oya no woni watangiye na Alphonsine mu mureke Alphonsine mu mureke ubwo Alphonsine umubikira muri Italy ahantu ababikira b'abadini faso isole basenga gusa niyo mpamvu ubona yagiye muri congregation nyinshi koko ari muri Côte d'Ivoire no mu France no muri Italy hanyuma aza kubona imukwiye yari iyo ngiyo ari isole abana n'Imana gusa bavuga kuko message afite special ye no gusabira isi no kubona ibyo arimo muri Italy nta na visite nta rien ha telefone byose turimo ibyo ngibyo rien ari n'Imana gusa ubona Alphonsine atangiye rero uko byagenze nuko abantu batangiye bati umuntu w'ikibungo kiduriya n'ibisatsi by'iwabo n'amahembe n'icuma ndetse bakanamutoteza abandi banyeshuri kuko Bikira Maria yarakomeza aramubona hanyuma noneho niba wanamusabye ariko waziretse n'abandi bose kugira ngo babinanira uwamurwanyaga plus witwa Marie Claire Mukanga bamurwanyaga cyane kuko niba abanyeshuri ba leader mbese ubona ari responsable yari president wa JIC yari president wa mbese ari afite groupe rwose ategeka aramurwanya rwose avuga ibintu uri ari doyenne kuko mu bigo hari abo bitwa doyenne n'abadoyenne ubuhe hanyuma rero après niwe wakurikiye kuboneka akaba muri izo message zari nawe bahaye ishapuri urindwi bwa Bikira Maria bumbi musubire w'ishapuri wawe bwa Bikira Maria uko nakoze rushishije agiye n'ahantu henshi
nshaka kumenya ibyo bya origine uretse ko deja Misago yari yarabikoze kera nawe yarabonye origine bituruka muri 19e siècle no yashapure n'abantu abihaye Imana bitwaga les servites de Marie muri Italie ko nina habarahari hanyuma iyo shapure iza kugira mu Rwanda izabwe n'umuntu wakiyenga wabikira wa mbere mama Yohani yitaga Nyakubo wewe sari superieur wabiki arayigisha abapostrante be ariko ubwo iyo shapure hari rozari dusanzwe tuvuga iyo shapure yabaye visite ibagirana urabayigo pe kubyo mu Rwanda nta numwe wari uyizi yewe uretse n'abandi namusegerega abanye twavuganaga ntabwo yarazi ibyo kandi musegerega abanye n'umuntu nyine waruze ibintu byinshi byerekeye cy'amaboko yaramukundaga ko hanyuma ubwo mwana yaramubwiye ati shapure ububari shapure izajya barengera mujye muyivuga nibura kabiri mu cyumweru ubishoboye atiye kuri ariko shapure ikuraho uzayisaza gisengeje dusanzwe tuzi ubwo rero arayimwigisha sur place abonekera yakurikiraga akavuga akanacika kugira akavuga kugeza ubwo ndetse bashatse kuyiga ngo yigisha abanyeshuri ko yavuga tuzayigisha bo mu bana hanyuma muzayigisha no muri maparuwasi hanyuma uzajye mu isi yose rwose aragumya ariga nk'uwiga nyine bisanzwe kugeza ari Bikira Mariya akamurepetisha aho abonekera kugeza igihe abimenye shapure uko ineza uko ivugwa ikije urumva iyo uwo wose mpamvu bavuga ngo uvuge shapure ugizirikana reka wenda reka tujye ku nyito nyayo y'iki kiganiro none se waje kugera muri ibyo byo kubonekerwa bite kugira ngo uri muganga ufite ibyo ukora mu bitaro ibyo byo kubonekerwa waje kujyamo wumva yewe igihe mvuye mu Bufaransa nanifite explication tuvuga umuntu wese uvuye kwiga kandi ukura muri university ufite inoti y'ubuzima sinari umuhakanyi ariko ibyo by'ubukirisitu biri cyagiranye cyane ntabwo nari mbi ubwo musenyeri agiye gushyiraho itsinda ry'abaganga kuko bari mu byuko bimeze cyane aho bamubwiriye ko ari Alphonsine mu mureke wo wa mbere yavuze ko Bikira Mariya yamutumye avuga ko azamujyana ahantu bazajyana gutembera ariko yaje kuzareba mu mavideo ye ugati nzakujyana rwose gutembera ku butima ubwo nyine babivuze me ampeta ariko abandi bagiyeyo twabaganga ntitwagiyeyo uko bambere bagiyeho n'abateologie na mu Misago yarahari n'abaseminari ari mu seminari nari mfite confiance ya muri ga seminari yari mu système médical nanamukoresheje mu bya université yakoraga muri pédiatrie twagarwa mungu umwana yarahari nawe yaramusuzumye basanga igihe kigeze umukobwa yararya umvise atangiye kumererwa nabi baramujyana baramujyana muri gutwara arabyaba ubwo ameze nk'usinzi ariko ari umuntu souple aryana hanyuma icyo gihe yari yanababwiye ati icyo gihe azaba nagiye ariko nimubona ntimuzavuye ngo bacukurire bamama koza bameze nk'opfu ariko muzantumiriza abantu bamama ubwo nyine abagiyeho bari wa mungu na musenyeri Misago yakiri padiri yari impuza n'igitero wa Grand Seminaire baragenda bashaka kumutegura birabananira aryamye ku gitanda ntabwo ari mu gitanda muza position catatonique umuntu ari rigide we ntabwo ari rigide ari suku aramutero birabananira ubwo rero iyo nkuru nibwo byaje none bajya kubwirana hamenyetse rwose ibintu none bihari birakabije ibintu ntabwo twizira umwana araryamye kandi yamaze hafi 12 kuko uzigiye bacu bavuga amasaha ati ari saa 12 umenye bari z'umugoroba za mu gitondo no kujya ngibyo habaye confusion wenda y'amasaha ariko bibura 12 zo yarazisiziye d'après les équipes twabonye uko babita ubwo musenyeri niwe yagiye ko ashyiraho commission c'est médicale iyo bintu bigomba baganga ubwo niwe yashyizeho commission ya mbere y'abaganga barimo
de spécialisation, de spécialité variée. Entre autres, j'étais pratiquement tout en tant qu'anesthésiste et réanimateur. Bon, aussi, il y avait de la réanimation, ça fait partie de la réanimation. Et comment viger, et comment dépasser, donc les différents stades du coma, et comment combattre le niveau de spécialité. C'est comme ça. Là, il y a beaucoup de gens qui ne m'intéressent pas. Vous voyez comment ça ne m'intéresse pas. Ariko rero kubera umuntu w'icyubahiro umusaza yazanye na Dr. Venanti wowe mbora abantu bajije kambuye ukabundo mu uravuga Venanti ntabo mvura rwose nzajya mu makurikire rwose yo principe yanjye yo natangiye ikintu cyo commence journaliste tu commences tu continues ubwo nyine njyayo mvuga ndira byose bitfiri tagenda biprove ko bari bari cyane ma birangire ngeze bambonye ibyo bya mbere ibindi bigenda bikurikiraho byibonekerwa numva dialogue ariko cyane yewe ntangira kureba ibintu bya extase baruga mbere mbona abantu babonekerwa nitugeze tubibona mu buzima bwacu noneho rero ibyo bya extase rero bije nzaba kubikurikira shaka kumenya uko bimeze nuko umuntu yabisuzuma barebe yari umuntu utisha cyangwa extase ni biriya umuntu atwarwa mbese akajya mu ibyo ni ijambo riva ku kigire cy'extanaye mu kuvuga kuba ande hors de toi-même umuntu atakiriwe afite izindi mbaraga zimukoresha mu gutwara Ifaransa ni extase rero nayo nibikurikiramo bibamo n'ibintu bavuga n'iki extase ushobora kuyibona mu madini menshi extase ushobora kuyibona rwose ku babudiste ushobora kubona muri abandi brahmaniste ushobora no kubona n'abantu bitwa les derviches muri Turkiya abo babyina bambaye ingofero zera bagatumwa ya bakajya bavuga rabini aho extase ibintu byinshi cyane nibyo bavuga rero ushobora kubishyiramo hallucination hari n'abajene bari bageze muri iyo myaka ni periode ikunda kubamo crise d'hystérie ashobora kuba abantu barwaye indwara par exemple ntabwo kuba indwara zo mu mutwe afite ugize fièvre ikagera kuri 41 utangira kuderi abita délire ibyo bibaho hari n'abaderira rero noneho barwaye kuko hari n'abaderira bandi bita délire hallucination religieuse avuga ati ngiye Imana rwose akanavuga ati ngiye Imana akajya ku musozi akavuga kugira ngo badukurikiye babyumve wowe uravuga uti kugira ngo umuntu aje muri iyo extase no kuvuga gutwarwa ashobora kuba arwaye mu mutwe ashobora kuba arwaye na malaria itera umuntu kuvuzwa hari izindi ndwara mbese zituma umuntu atwarwa cyangwa akavuga ibintu bicurikiranye cyangwa ibintu bitabaho ukagira ngo nibyo byose wagiye kureba ibyo byose ibyo twagomba gukora ni ukudistinga le vrai du faux ikiri kizima n'ikindi kidasanzwe kuko barwaye abo bana ntibazima niyo bivuyemo barongera kwibera muzima abo bana iyo bahari bakurikiye ibyo ngibyo ushobora kubwira n'iki ko batwaga icya mbere na mbere ushobora gupima reflexe twita donc reflexe z'ubuvuzi mu Kinyarwanda ariko ngo exemple ngubu usinziriye uri muri sommeil léger umuntu akazana n'ikintu cy'igishira cyangwa ikintu kibabaza akakigukira ukawo usinziriye kabuga kura iyo ni reflexe bita primitive umuntu agira ni n'axe reflexe ikintu sewe nari kagira kuri cerveau yagusikaza ugakura abo rero bari muri extase utangira uti ikintu cya mbere turakora ama test ya mbere douleur kuri ikintu simple douleur kugira ngo umuntu akujoga nk'akantu mu mutwe ntabwo ari ngombwa ko ujomba ngo wamfoshe ibyo byita torture ntabwo ari byo twakora niyo ukozeho uzana agashinge ukagira gutya nawe ubyikore nugere buhera ufata agashinge upe ugashyira kuri purupe y'urutoki gusa maze wumve ko nawe utaza kutumva ubabaye ntabwo ari inshinge zaragwa zirimo imiti cyangwa ari ikintu cyose kuko ari uko twafataga mema agapamba bakanyuza mu jisho areba hejuru ukareba niba aza guhumbya
twarabikoze ubu ntaho kandi bakoreje ubwo rero dushyiramo na uftalmolo umuganga w'amaso specialist we rero yari n'umuporoso azaturafatanya muri za video zimwe zisanzwe bakoze hari amashusho d'archive arimo urariho hagiye reflex yari docteur inde ikoga Musangwa munyakiri mu Rwanda ikoga Musangwa noneho hari n'abandi bavugaga bafite des problèmes za ORM batavuga cyangwa bafite ibindi dushyiramo n'abandi badufasha dushyiramo Dr Nyiraruhango Berita bazajya dufasha uko ari muganga ORM vraiment ubiko kuko ufite specialité ujije bose baje volontairement barababwiraga nta bigeze ya noneho haje ibintu byo gusiba bakamara igihe batarya batanywa tuzana na spécialiste nutritionniste koga abi yari wa santé publique nawe yari umupresbytere ntabwo yari umugatolika donc kafataga mu rusero sa spécial ariko rero hari umuntu principal wari ari mu psychiatre Dr Munyangango igihe iyo myaka myinshi yakimaze pratiquement abitari muri ibi ko bana ko igihe babakuraga gutari bakabamuzanira muri ibi uzana uzi consultation mu Dr Munyangango yategekaga bira bitaro by'indera bivura indwara zo mu mutwe ariko atigize tujyana indera nta n'ubu bose babazanaga muri ibi psychiatre ntabwo akeneye n'ibyuma byo gusuzuma uretse za electroencephalogramme n'ibyo menya hari imwe gusa yabaga nyina bindera ntawe twakoresheje ahantu numvise habona electroencephalogramme ni ikikoresho hari muri kurwasa bakibona ikirwa n'ubu aho no nzi ko babikoresha ko barabifite kandi byatangiye hamwe mu gihe kimwe n'ikibe twe rero yari interrogatoire psychiatrique isa kudekuvura yiba nta signe afite soit ibiri jaderi by'ibisazi cyangwa sangamwe n'ibindi byose muri abo bose abasuzuma bari bazi natwe tubasuzuma soma dukoma bisanzwe by'indwara bari bazi none ibyo bya reflex babonekewe bagiraga ibyo ngiye ukazana hari abantu b'abajournaliste bishi ba makeri bande kuko mbere byabaga ikibaho ni habaga electricité ni groupe électrogène nk'amashuri yose kandi yanyuze bagagiye bayizimya kubona kandi nta hantu nta organisation umwana aho abantu bamubyiganira aho bose bano twaregistraga bon noneho après iza kugira kuri Kigali Fizi Christophe directeur wa Refo azana abajournaliste abahaje ba makeri haza n'abandi bakoraga cinema batangiye gukora ibintu bya cinema baraza batangiye gukora amavideo malheureusement amavideo yanjye yose Fizi yose yagiye amakora ariko malheureusement kuko naho narahunze bajyamo bagiye mu nzu yanjye byose yanduze mu byinshi cyarapone yabitwitse ndetse yabende kopi zari zino none fo byo kuwenda batera bitwitse byari ubwo rero ibyo byose uzavuga uko ariko iki kintu cya extase yewe m'interesse toujours ndabikurikira rwose kuko izo za reflex tubazikora dushyiramo turantura mbese tugaho kubasanga en conclusion ko nta maladie bafite ko nta ndwara somatique bafite etc. Extase tukareba iyo umuntu yatangiye ari muzima abivuyemo ari muzima rero tunonaje zo occupation comme d'habitude n'umuntu déprimé ouais déprimé ajya depression kagiye imeze nabi iyo nayivuyemo rero ntabwo ari ibintu biza kumuza ubwo rero nibyo twakurikira hanyuma twafata nka flash ejo bagubye abantu bamuga imbere ni flash nijoro pafu bigakubita umwana ndi aho yahubya kamukura mu jisho hagire ntaho akareba masaa 9 mu zuba rimwe rikomeye ry'iwacu ntawigeze avuga ko arwaye amaso yagize reality ugize
sinakubwira ngo uzese ntuzabikore nubwo ari burayi bitari byinshi ibyo byose tukabinota tujeste tukayikurikira tukayireba ariko bwatrota harimo bagendaga bidetasha kubona bamwe mwavuye mu bari disipara n'abandi bikoraga n'abaturage haro baburaga turi abantu umutekamo tukabona dare des organisations n'igende n'yando byarabaye ariko abandi tukabakurikirana uko ari nabagiye rubabaga muri vunga twagiye kureba muri vunga donc nose twarabakurikiye aho twagiye kureba twakurikiye abari hose fiskara umuntu niba wibuka buriya mwakurikiye nk'abantu bangaye antu twego baganga twakurikiye ni 30 abantu 30 muri abo 30 abo mwasanze babonekerwa koko mbese mumaze kubakoresha ibyo bizamini byose byo hama byo gukora mu maso ntahumbye byo kubajumba dushinge n'abakaruma muri abo 30 harimo iniseri y'abasigaye batarenze nka 10 rwose bakurikije izo critères médicales 10 gusa abo ngabo 10 ariko twavuga ndetse twageze tubanagabanya kuri 8 ariko ndavuga commission médicale ivuga commission théologique yarakoraga tugahura tukavugana ariko bo bafite izihe zabo critères ubwo nyine muri 86 ahubwo twebwe abaganga twararangije kandi gutanga raporo tukabwira tukajya turi gusa utuntu tumwe na tumwe ariko twari twatanze raporo twarangije aho ngabo rero bavuyemo kuvuga ngo habonetse paruba nyine bitera polemique njya mbabwira nti muramenye nimuzanye muri zo polemique ngo yarabonekeye yabonekeye ni vrema ni fou kuvuga kujya muri zo polemique kuko objectif yabikira ama c'était pas yo gutandukana ngo tubwire nguri yari naramurikira se namumunekeye no yari kuduha message dukurikiza tukara ko twayikurikiza c'est tout kuko iyo dutangiye kujya muri polemique tukarwana bikaba tugiye contre de simple yavuga ati aho nzajya mubabwirwa nuko bafatanyije babana ari tizije iyo rero yewe nkababwira iteka buye bakambwira ndabagite bambaza mbese babonekeye mbese ungase gatasha bamubuye ibintu yenda ndabyevi kuko nsanga ari ibintu abanyarwanda mubwira ikintu akagikuririza kiyongereraho nindi iyo bavuze bati babatera bishinge nyarwa muravuga ati babateye igishinge uzabyumva abandi bakavuga bati bon harimo bisyati bati bamugende bamutera ya biti no okay umuntu wese bagiye kuvuza wirarwaye koko n'ubu ariko bagiye kumuvuza bigaragara kandi yaruye rero ni ibintu ubundi tugomba kumenya tukavuga twebwe abaganga nyine twatanze conclusion ariko haje ikindi gikomeye kimentereza ibintu bita gel total on gusiba rwose ibintu byose utamutanye ibyo barabibaye dutumyeho babitubwira igihe tujya hamwe turabyiga iga strategy turanya aba infirmier bamwe bapretesha serima kuri bible ibintu bazabona aho ngaho icyo gihe bazabikurikira federoma ariko komisiyo médicale yababwiye kandi ko nta wundi muntu uzinjira aho hantu uretse twebwe kuna musenyeri ubwe adafite ubwoba kuhira mwana yatangiye tugiyeho tufunga chambre yayo uramwa amazi uramutuntu twose ndetse kuna bintu byinshi byarimo uretse utuntu tw'amazi y'umugisha twari twari ubwo rero directrice w'ishuri mu gitondo yamushyira mu kazi akaba ari imutungo nta kintu hanyuma ba infirmier twashyizeho barakurana 4 ziriwe ni 4 bagabaye yanajyaga ikibeho mu gitondo ajya gufata les examens soit amaraso soit les urines ariko les urines nazibonye ntabwo après c'est fini nongeye kuvuga ko ntazari zira ubwo kugira ngo uko mu mukobwa agomba no kwisukura wa infirmier bamukarabya kamuhaye kugira ngo atazafata n'amazi namusangwa kuko bamubwiye ko atazangwa atazara tubibamo noneho rwa mbere twafashe waye usanga uratuka buri munsi yataga oza mbere ya 500 grams urumva rero magaramo 500 buri munsi reba rero ibiro yasigaranye ari yarananutse yarabitaye ariko icyo gihe
ntabwo nubwo atanywaga ntabwo igihe twereka sinye ya desidratation nimwe ubona nyine ugakura uruhu ugasanga nta kirimo umuntu yabaye se ikintu nyine wabonaga ko ari atanywa kuko nta nkari zaza batari nkari rero nizikora zidafite amazi zo kwiyumva hanyuma tugafata amaraso tugapimamo isukari ugasanga isukari hari ubwo verafi yageze ahantu tugira intera arambe bagomba bemusiruka tukabistop ngo nari narabyemera yari yageze hasi cyane ariko umuntu agiye avuga ndetse yagize na apparition publique amara amasaha abiri abonekerwa kandi atarya atawe nkishingikiriza kuri les signes physiques et les signes za biologie donc yo mu byo ngibyo by'ibipimo nkoresha y'amaraso n'ibindi ndetse yewe maze gufata conclusion byohereza professeur wanyigishaga reanimation Toulouse aza kunsubira aransubiza arambwira ati uwo mwana uko ndebye ibigiri arakubeshyira atisha cyangwa il est déjà presque morte twaravuganaga amuha bibiliya akansomera amufata attention amufata pulsation ça ne valait pas mara uretse ibyo sengera natwe ahubwo tweza akaba ari twasengera le plus nyuma agiye kurangiza habaye indi phénomène ara abwira directrice uko bashobora kuvugana ati yatubwiye ngo muzatunga abandi bazazi nimugoroba saa moya kira Mariya zabihera ubutumwa usenyera adutumaho urubiraho kandi ntabwo ndacyashidikanya ntabwo cyakora bitagenda byiyongera gato ngenda kamwe mbona ibintu bitari ordinaire muri niveau médical ntashobora kuexplica basi ashobora gusobanura muzi bihaye ubwo twagiye hari abaganga bahari mu twanditse n'abamambure ba komisiyo hari abasenyeri bwejanga hari isabu bari batura abasenyeri abafandi bara professeur ba seminari icyo n'umuntu tugiyeyo cyo turaganira kuko twahageze kare avare bikira muri yagutumiye waje gutinya aho yana kwasi twageze umwana gendicya mufata tazo mu examinage généralisé muha bible isomera yanga arasomera ndetse n'akagiye mu gusubira ndetse rimwe na rimwe ashaka kunsobanurira ahubwo rero byiwe byo kuzubanira kirashaka no kureba ko afite ni cohérence agifite donc zikiri nzima zose nta kintu atesha ko ni ngo psychique cyangwa bagomba kuba afite perturbation nyinshi afata tension areba ku pièce areba pulsation kuko burya hari ubwo iyo babaye bakubabaje abandi baturutira yigishije cyane musiportera dure ubasirikare gusa ari siportera ntakureho ikiganza ariko hari sinye udashobora gukuraho ce sont les signes zo ngizo nabaza nkubwira primitive iyo utakuyeho akaboko hari izindi byerekana so birazamuka umutima ugatera birenze warabona mu mboni zawe ugasanga zitangiye kugara zigira bita mediatique donc ziriyaje aho rero niyo wavuga uti baratirisha ukareba ibyo byose ugasanga sanovali iyo nizisenye nyine medicale ushobora gukubwira nabonye zikomeye ubwo rero badutumiye icyo gihe nyine tumaze kuexaminer byose samwe yarageze nta saha yari afite abaraboneke barapfuka avuga no bavuganaga dialogue zabo narazumvaga ariko ntabwo ari byo gihe kuna mukunda afata gatasiyo y'igirumwa turuta uboneke noneho parapre aza guhindukira atubwira ati cyangwa ngo ni mupfukame bahumuje icyo gihe ari abaseptike ari abatigenda abatabyenda twese turapfuka spontanément jewe kubganye nkubwiye nari le plus septique ese ntabwo watangiye utabyemera ubwo no aho ngore nyine yo processus nagiyemo iyo joro ryonyine ati mupfuka napfuka bya spontanément zuko byagenze ariko ubundi bomwa
bari bibutarura baje ukuntu nyine twari tubisura abantu critique ubwo ukamera kariya kana kusa kandi utemera urashobora gupfukamira umuntu komusa uretse nawe no gupfukamira abandi ibutare c'était possible kubise yo université gupfukamira umuntu ariko spontanément arapfukamye ni bambetse umwana araje bavugana ageze aho aravuga ati akora ku mutwe wa Misago cyangwa ari inyuma mwana araza aratatira iruhande araza kuri Misago amukora ku mutwe aramubwira ngo jya kuzana amazi yabanje kumubwira ati ko nta mazi ahari tabigenza buri ko baba bavuganaga tukumva byavuze rero ubundi bajyaga barangiza kuboneka bagatangisha bakajya amazi bazanye cyangwa bakayamugisha noneho bakagira ngo banagenda bahumugisha anabavugiraho bahumugisha bavugira amagambo amwe namwe ndabigira ariko nta mazi yose yashize akanya ajutse kumuseka araza ko kuri biza kujya kuzana amazi Misago yarahagurutse ipapuro n'ubwo bakunda kwandika cyane afite ipapuro afite bya rusu abishuguye hasi genda yiruka atoraguye indobo muri urutwara ajya bava magahanza ajya kuri rubinde kuvuga araza amazi arayazana Misago ayangirira ubwo ni Misago ntibishoboka ntuyamushyira iruhande kuko umuntu umaze igihe atari yatanga iminsi ingana kuriya arayikubita hamwe ayo nka fenomene yo muri desert ashobora gupfa yishwe n'ayo mazi yanyoye amazi igihe ataho donc c'est kugira des amonsages cardiaques ese bishaka bitazangwa none umwana arasenga arangije afata indobo arayitema gena Misago turayifata ngo tuyimwama kuko gena navuze ko kuza ataza kuyanywa ndabo turayikuriye na Misago akararaho karirebera umwana aribwa naho bavugana ibyo bigacubangana ariko indobo tunanirwa kwimanga mwari mushikuje ntibyakunda akada twaragerageje rwose bigacubangana ariko kandi we nta effort akoze ku mikondo y'indobo nta mbaraga arashyiramo muri twe sinzi umuntu wavuze inyuma ati ariko ko musenyera tubwiye ngo tujye tureba ibiba hano tubimuye tubimushyire tubwiye kubibuza indobo turayishyira hasi ariko umutima wanjye wateraga nabi cyane uvuga ngo umuntu arangora umwana wo kunywa amazi arugumye arisengera ageze aho nibwo yagiye igitoma nuko rero abibanza niho watubwiye ko yaje ati mupfuka turapfa araza azana y'amazi ayashyira ku rushyirwe aduha tureba urumva nimwe yayahaye ngo munyweho twebwe ibihanganye turaho ako kana niko kazanye amazi karaduha tumwera ku rushyirwe sinirevolta sinagira gute yewe ubwo ariko ubwo nahindutse ukundi yari bitangiye kuzamo numva nta filomene ubwo amanyura arangira araje azanyisha kuri adukize ku gahanga twese atunyuraho akagenda umwe amubwira ibyo ndigiye iki gende muko ibyo yambwiye byabande siriyo nabyo ngo nibereye muri noneho nabyo asetone nabitaye rero hasi nabyo attention ramwe ati umugisha wa Yesu umugisha w'Ikira Mariya umukomeze ukurinde ikibi cyose kandi uzagufashe kuzuza neza ibyo kwifuza nari fije mpagaze ahubwo n'igihe wari wagiye muri leta ya leta katolika naho zivuga batari bafite igihe wari uyirimo ubwo nyine kuvubwo nahereye ko byemye yavuye aho araminute Stephen skoyi ko kiramura koko yabonekeye kibeho umaze kwakira agakiza nk'uko babivuga cyakora koko nkubwiye n'abantu bose batwumva c'était vraiment impressionnant ariko se mbwira mu bantu mwagiye kwexamina mu bantu mwakurikiye abo mwabonye bakoze ibyo bizame mwajomba kudushinge nibumve mwakoraga mu maso harimo avuga ntahumbye mwapima mugasanga
amaze iminsi atarya ni nka bangahe muri abo mwaka? yewe muri groupe twatemye muri bo médical muri bo vraiment y'avait au moins une dizaine à 10 hicu nta reaction bose nta reaction bafite na gusa ari abantu bayiye. Hanyuma kandi kabazo k'amatsiko ntabwo baryaga uwamaze iminsi myinshi atarya yamaze iminsi angahe? Rego n'umwe na Natalia niwe wakoze iyo jeune twasuzuye kandi c'était vraiment officiel. Hari n'abandi bavuga ko nabo bakoze jeune ni bari ariko médicalement ils n'ont jamais été suivis kuko ibyo bintu ntabwo bigeze babikomunika wenda babikomunikaga après ariko we byatangiye. Natalia yamaze iminsi ingahe? Turabiko urebye hari iminsi yamaze arimo ariko tutarajyayo 4 jours. Noneho twe twamusuzuye 10 jours yamaze yo twarayisuzuye donc ça fait 14 jours iminsi 14. Urebye arangije mu muzima niyo nayishyizemo kuko musuzuma bwa mbere nabonye deja afite perturbation ziri c'est ibintu bya concentration bya sodium mu muntu mu maraso muri urine yose yanabisuzumira rero donc 14 jours. Ibyo rero uwo niwe witwa Natalia niwe wabikoze twakurikiye yakurikiye na Segataki nabikoze ahubwo bamukuye Kibeho bamuzana muri Eveshe undi twajya kumureba ikibo ture matin gashyano wa infirmier twafunga bamuzanye muri Eveshe. Phénomène yo ntabwo yari imwe we c'était autre chose ariko nawe ubona ibintu bya gene kuko yarabikoze ariko gene we yari partiel yaramwaga yaryaga ariko yaramwaga bwa mbere yabanje guhagarika byombi après agisigara bakajya mu icyayi ariko gitari n'isukari ariko donc c'est ikibazo ko baryaga kuko par après progressivement bagiye mugaburira pas vers la fin sans problème. Donc ibyo bintu ubona ibyo nabikurikiye ariko cyane Natalia nakoze byari bwa mbere ndibona na toute conscience. None se raporo yanyu mwayihaye Musenyeri Gahamanyi? Twabanza gukora n'icyo bitwitaga raporo de synthèse abaganga tugahura twese ko umuntu yabaga yaranditse ibyo yaranditse yumvise ibyo tukabishyira hamwe tukareba n'ibintu medical dufite tugakora discussion tugakora analyse tugakora raporo tukohereza tukabishyira mu Gahamanyi kuri l'évêque du lieu. Abateologien nabo giti cyabo n'abakora byabo bakabishyira Musenyeri. Hari ubwo rimwe na rimwe twahuraga abateologien natwe tukadiscuta ibintu twabonye kubera ibintu bya complémentarité kuzuza ibyo twakoraga ariko bitari turutawe na une fois par mois. Musenyeri niwe wari ufite archive zose. None se Musenyeri niwe wari ufite archive zose kandi byerekanye ko abo bantu 10 mwakurikiye kubera icyo ubu ngubu muri Kiliziya Gatolika nk'uko babivuze ubushize ngira ngo na Kariste twavuganye ubushize yambwiye ko bemera ababonekeye ngo 3 gusa. Donc kugira ngo bibe ibintu nagiye kureba ahantu henshi bikira yabonekeye mu isi cyane hano mu France, Espagne, Portugal. Mu France ni henshi cyane harenze ibintu officiel tuzi. Abo bantu bose babonekewe ntabwo ariko bemewe ko babonekeye ariko ikibazo nuko hakiri ferveur y'abantu bajya kureba Bikira Mariya kuko ntigeze haba ibintu bitandukanye n'ivanjiri. Tugiye Musenyeri Dieu yaremeraga ati kuko hangaha mujye mwasenge ibyo biracyari ariko nta bintu bya polemique ngo uyu niyabonekeye ibisigaye byo gutoranya abo babaye batatu byo nta kintu ushobora kubigusubizaho kuko ibyo bintu byarebaga abateje ntabwo ari twebwe twebwe ni medical ibindi byabo bafite nabyo bareba. Twavuga uyu nguyu par exemple les gestes akora arasimira arabeshya n'abaturage habo birebera bati uriya we n'umutekano parce que twebwe ibyo rero byacu byari byo kuri medical humaine yabo bantu bagira physique physiologique tukabishyira Musenyeri. Abateologien bafite ibyabo cyakora birebye bisaba bashyiraho nanuza bavuga batatu yewe sinarinjye no mu Rwanda
navuye mu Rwanda muri 93 sinasubiye ubwo yewe bampaye impapuro vision nk'abandi bose ariko rero iyo urebye ntabwo bigeze bavuga ngo ababonyine nibo babonekeye abandi ntibabonekeye no bavuze ko abandi bo berekana ibimenyetso biragaragara bifatika udashobora kwibeshyaho kandi bakavuga bati kubonekerwa ntabwo ari dogme utemeye ibyonekerwa ntibikubuza kwikundira Imana ntabwo ari ibintu afite bya kiliziya n'ibintu byerekeye la foi gusa kwemera ntabwo bose ntabwo bavuga ngo umunyabyaha umwe ribonekera yindi bagomba gukurikira nuko teruma guhatiriza uvuga ngo mbese ngo ndetse tugatuma abantu akabintu ngajya abantu bakenda nko kurwana ndetse n'ibintu byabona n'ibintu bandikirana bitya ku buryo yewe numvaga kugira iyo mbibonye kuko bose turashaka Bikira Mariya bashaka Imana abanyamo ariko ukabona bandikiranye ibintu mu gihe uriya ngo kuriya y'uwanyu kuki batamwemera wenda nanjye abonye harona avuga uyu nguyu rwose ngiye mvuga bagomba kuba bamwemera nanjye ndabitekereza ariko sarobike cyamaranya mujye kubivuga icyo gihe nemeza uko Bikira Mariya twagize faveur na cyamara rwose kugira ngo duturanye ze hari iwacu tubonekere aduhe message kandi izo message n'umutu tukaba tukizibona ibyo cyo tugomba gukora ni ugufata izo za Bikira Mariya tugazikwiza isi yose aho ibindi byose bya polémique byo habaye batatu ni habaye 10 na 50 sanoveri yendi wenda hazaza n'abandi ariko se docteur ufite ikibazo ko wumvise wari umuganga uragenda ugapima usanga ko bamwe ibintu bakora atari ibintu bisanzwe ari ibintu bikoreshwa n'izindi mbaraga ariko ndashaka kukubaza mu butumwa batanze ubwo wumvise ubwo umuntu yavuga ati dore icyo bavuze kikaba cyarabaye cyangwa kikaba kidukurikirana n'iki ari urebye tugiye mu bintu biterekeranye kwemera icyo nemera cyiza cyane yavuze kurangi cy'umukirisitu nuko yavuze ati ni mwihane ni mwicuze ni mugarukire Imana isi yose ni musenge ubugize utarabingo kuko mushobora kuzagwa mu rubo runini cyane rutazavamo hanyuma rero ikindi rero abantu nyine sinkunda no kubitindaho nuko yavuze yeretse abana zetero cyenzute yagibuka yeretse abana ngo abantu bacitse imitwe babereka amaraso anyurabukanya arafatanye Rwanda n'ubundi yerekana amazu yahiye abereka ngo n'ibikoko bikona by'abantu aho ni mu 80 na kangahe yewe attends faudrait que je les vois 86 je pense même bien avant muri 86 icyo bintu ryo Cyenzuti icyo gihe Cyenzuti kuri 15 z'ukwa 8 ni wala uretse ngomba kuba mfite dare raporo nuko byadutesha iki kugira ko fo amatara gisigaye nyibaye atuka byo muri message ze nkareba isindere yaje ameze nabi aprofo aba Cyenzuti 82 15 z'ukwa 8 na kabiri no babonye Bikira Mariya yababonekeye yabaye cyane kubera abantu batemera kandi bigometse donc avuga bya dissolution de mœurs dissension comprenant l'aromage azari donc ararira rwose bati kurira abana bo barababara cyane nibwo yavuze nyine ibyo bintu uko y'ukuntu tuzababara ati ntabwo je suis en train de me fourvoyer dans les écrits kuko bakunda kuvuga ngibyo kuko babifatanye n'intambara twagize n'abantu bapfuye na bya genocide abantu bakagenda babyinterpreta wenda nuko bashaka ariko le plus important yatubwiye ko tuzababara yerekana ibyo byasinye bizaba ibyo by'abantu bari ku misozi babuza bahamane
bikona bibarya n'ibindi byose ibyo koko byarabaye aho abantu bamwe batangira kubata bya bindi koko yari yarabitubwiye yarabivuze ariko nk'icyo gihe narabyumvise ariko mubwize by'ukuri niba warabivuze mpari ntabyumva nkabire ndakubwira ko ntabwo ari byatumye nemera kurabona ibyo bintu ubwo twabyumvise nyuma n'ibindi tuzajya tubibona buhoro buhoro hari ibindi bavuze bitaraba se wenda ku buryo umuntu yavuga ati ikidutegereje ni iki ngiki cyangwa igitegereje u Rwanda urebye ibintu byinshi tubirimo ariko rero ajya gusezera Nuza Rufusina ibyo dahere nigeze nabishyize ku ntuza kuri wenda zakohereza texte y'isomere yavuze ibintu yabaye nk'urezima ibintu byose yagiye avuga donc ubuhamya ajya nk'uburezi mu byo yagiye avuga byose ariko ajya gutanga ubuhamya bwerekeye buri muntu particulier akavuga abapadiri n'abihayimana akavuga abategetsi akavuga abana akavuga ingo byose agenda babwira ibyo bintu ibyo byo ni quelque chose ubu ngubu biboneka muri conference muri n'ubutumwa nazanye aho ngaho ibyo byari birimo nabishyizemo nk'abategetsi babwiye ngo iki abategetsi ariko njye bikubwiye neza barajyanye uretse niba mu gifaransa ariko uko ndabyumva ndi butraduce wowe ureba ukuntu traduce ariko ube fidèle muri traduce kuri kinyarwanda ngo vous les gouvernants vous avez le pouvoir d'être les représentants des hommes ne tuez pas mais sauvez ne soyez pas des gourmands sachez partager avec les autres. Ne soyez pas infidèles à la parole donnée en trahissant ou hémoutina. Ceux qui veulent mettre le doigt sur vos propres fautes, je vous le dis et vous le redis, quand bien même vous agiriez honnêtement ou hémoutina, envers qui que ce soit, à cause de son amour pour les hommes, de sa lutte pour la dignité de la personne humaine, de son souci pour le bien-être des autres, de son zèle pour le bien tout court, ou de son ardeur pour de Dieu, toutes les mesures que vous prendrez contre lui ne le feront pas disparaître totalement. Mu Kinyarwanda ngo ntacyo azaba. Donc, ibyo ni byo babwiye abategetsi. Mu magambo make ubwo yaravuze ati muzaba abagabo ntimuzice ntimuzibe muzakiza abantu ntimuzabe ibisambo mukomere ku ijambo umuntu uzemera ibintu ntimukamuharane mbese umuntu urwanira abandi kubera urukundo rw'umuntu urwanira abandi nimushaka no kumuhemukira cyangwa mugashaka kumugirira nabi ntabwo muzabikuraho ntacyo azaba. Yewe Dr. reka turekere niba hari ijambo rya nyuma wenda ntabwo wajije wakongeraho naho ubundi ndabona amasaha tujyanye reka turebe ko ibyinshi kuko ibintu bundi ahantu ngira nanga conference wenda ngatanga ibintu bariye nkavuga kuri teme imwe nkavuga kuri teme imwe ariko ibi bisigaye mbivuga cyane kuko ibyinshi biri mu byo tuni tantire de vivre ko kuvuga ibintu les difficultés z'abantu bafite difficultés muri famille quand vous qui rencontrez des difficultés dans vos familles, pensez à cette famille qui a vécu dans une extrême pauvreté, sans bénéficier d'une attention de la part des gens. Et dans vos soucis quotidiens, placez-vous sous son haut patronage. Ubwo rero ibyo bintu byose yavuze ibyo navugaga ni imyaka 40 reka turebe muri izi turebe n'ibindi bagiye bavuga by'ubutumwa twe tugeze he cyane tw'abanyarwanda kuko tw'abanyarwanda turi nyarurembo nitwe twabibonye mbi Imana yaraduhaye ubutumwa ivuga dushyira abantu intumwa zavuye iriya zikwisi yose natwe rero ubu dufite ubutumwa bwa Bikira Mariya ubutumwa butandukanye n'ubwo Yesu yadusigiye ubwo rero twebwe ibintu tugomba gukora nabwira abandi bagenzi banjye zajya mfasha nkurikira nk'abantu bakora amagurupe yo gusenga abo bantu ni bantu b'iteka nzajyanjyayo
ndihangana nkagira gute nkagipasi Imana izabifashamo byose nkuko abifashijemo ngera hano ibyo sinabikubwira ati nibi personnel uko nashoboye kugera hano ntabiteganyije ariko wenda n'ikimana yangeneye irambwira ati ndagufashije ubayeho ubuye hari ahantu kugeza aha dore ibi bintu bikuri ariko Dr. mbere yo kurangiza bitakabazo k'amatsiko uriya Natalia niwe usigaye ikibazo si n'uwo nguwo Natalia asigaye afite murebye bariya batatu twagiye gusura nka Marie Claire wabo aho yigishaga araranye niwe washaka cyane kumurikira abisaba Bikira Mariya yambwira ati uzamfasha ukundi ariko ntuzabumurikira Alphonsine nawe yaje kumurikira ayimufashamo ariko amwereka yamweretse aho ajya ahubwo numvise ejo bundi uwo munsi 28 ariho yasezeranye burundu muri congregation yinjiyemo burundu siko bagira amasezerano akuze uri n'umubikira burundu icyo nashaka kubaza ariko Kibeho ngo biri mu Rwanda wa Natalia ni hari mwebwe muri hanze rimwe na rimwe umuntu yavuga ko hagati yo mu Rwanda n'abari hanze rimwe na rimwe narigiye kuvuga ngo rukura hano passport rimwe na rimwe ntibumvikana cyane ese no muri ibi bintu bya Bikira Mariya hari urunguru rumeze rutyo urundi twe dushobora kurushyiramo ko abantu haburungu nibyo nahoze nkubwira ntimuramenye ntimuzorwa bibaza mu biraboneke cyangwa ibyabonekewe nimurebe message za Bikira Mariya zo kwizisi naho ubundi jewe ntekereje mbese mbaye nshatse gutanga iparole imeze nka prophétique ndabona Kibeho ariho hantu hari hazaba representation niyo y'abantu cyane abanyarwanda ko niho abantu bari batandukanye mu bitekerezo bafite intonde badanahuye bahurira bagasengera hamwe ndabona Kibeho ari centre hose yagombaga kuzamira urebye n'ibyo byavuze by'abantu ko bazapfirwa abantu tuzabara mu banyarwanda byabaye Kibeho niho hantu hapfuye abantu hapfuye abatutsi benshi baguye mu kiliziya nayo impunzi z'abahutu nazo zatahutse ziraho zarapfuye zose muri Kibeho n'ahantu hahambye abanyarwanda benshi cyane bamoko yose aho ngaho barahuriye bose nta ntonganya bafite Imana yabakiriyeho bajyana nakubajije kibazo ariko kubera ko bambwiye ko nka Kibeho bashatse kubakaho kiliziya nyine yo kwibuka ibyo byose ko Bikira Mariya habonekeye ariko ngo umanza bitarakunze kubera uzi ko kugira ngo ubake hagombi ubutegetsi buguha ikibanza bukaguha ikibanza ngo bitarakunze ibyo bibazo nabyo biri muri darume musansi y'abanyarwanda nyine bamwe biyongera n'abashaka ibindi byose ibyo kubaka chapelle muri message ko muzubake chapelle aho hantu ari hano yabubatse ariko urebye ngo waye details uko abana bagiye babivuga twana bakurikiraga hanze aho bonyine batwereka ibintu bimeze nk'imbago bavuga n'amashusho azajyamo ibindi byose ibintu birebeye cyane kereka tubonye ndi chapitre tukabivuga nkabigo naho ubundi kariya gahari ka kiliziya kuba twahantu nyine habonekera ako karahari kukanuza ka chapelle ubundi ntabwo ngo muzabibakire katedrale cyangwa Paris hose avuga ati muzubake chapelle muzabibakire chapelle ubundi chapelle irara ariko kuko abantu ari benshi nk'irurude nawe yavuze kubaka chapelle ariko ugiye ururude ukareba ibirani ukareba nuza la basilique simple iri mu ishobora kujyamo hafi ibihumbi magana angahe y'abantu ibyo ngibyo birakwereka ko ibyo bidashobora kuba polémique kuko ako gashapeli karahari gusenyeramo bazubaka wenda katedrali nini kuko abantu bazaba barabaye benshi ipirore nta hoteli yabaga Kibeho none hari amahoteli cyane kino nta yari uretse akaba ari kurwagwa ariko ngo harakomeye ubu muzagira ahantu nyine yewe urakoze Dr. reka ngushimire kuba wabonetse ugafata umwanya we kugira ngo udusobanurire iby'ikibeho kuko wari uhari ndumva ibintu tubwiye bizatuma abantu benshi basobanukirwa Dr. rero urakoze wirimo
wirwe kandi ubwo n'umumagara n'ubundi tuzongera tuvugane nta kibazo je suis toujours à disposition y'abantu bose bakunda iki Kibeho urakoze urakoze